Uramutse akubwiye ngo nda ahantu ndi kumedita wakumva ko ari kugira gute? Ko ari ahantu ari kumedita? Ngo ari ahantu arituje ari kumedita. Kumva nyine ko ameze neza. Ubwo kumedita ameze neza cyangwa se ko akeye nyine mbese ko ubundi kumedita aba ari ikintu hari iki gisa neza wenda gishimishije se? Kumedita ni ikintu gishimishije. Urakoze cyane. None ko mfite amakuru ko ejo bundi kwa mutwe ku kagari wagiye kuririmba ukagurira abantu ukabwira abantu nyine ibintu bafata mu kubifata bikarangira nyine ngo utabyishyuye kugeza ubwo banafashe telefone yawe umaze kurira moto nuko samaze kuyifata bamaze kuyifata ngo ukavuga ngo nge ngo ntago mbishyurira ngo bagomba kwishyurira kandi ngo ari babwiye ngo ibintu babifata birangira bakwambuye telefone ngo bamaze gukwambura telefone ngo ariko ngo burya warayishyuye kugira ngo uvaho aba ari ukubeshya n'izankuru z'abantu baba bari guhimba inkuru z'amafuti ubwo haramutse habonetse video ibyemezo umuntu ngo ngaho ngo banza ngo wishyure bambwira umuntu ngo genda ufate ikintu ngo ndaje ngo ndishyure uwo muntu usahubwa n'indi uba wazanye ngo nafate ibintu umuntu wahansanze ko ari nyirabapampe avuga ngo bamuhe primus imwe akaguma agenda tukakura ibitaramo twasoza tugahitira mu nkumburwa ibyo aba bandi nari kubwira ngo nibagende bafate ibintu uwose wafashe ikintu bakarinda iyo bafata telefone y'uwamuhamagaye we nta bwishyu agira iyo yishyurira none se nyina wa pampe se basi iyo warayimwishyuriye cyangwa yakomeje kuzerera birangira ugize umujinya nawe niwe narayimwishyuriye njye mpita njya mu nkumburwa nta muntu rwose Valentina njya ntumira ngo uzaze ngo nkugurire iyo maro nayo ngira yo kurarika abantu ngo muzaze ngo mbagurire niba ugiye kurimba ahantu ubikora mu buryo bw'akazi warangiza ugahita wigendera cyane ko atari naho uri buririmbe honyine hari ukuntu bavuga ngo umuntu tuvuge niba ari buhosting ahantu agahamagara abantu akavuga ati muze uze kuza nibura kugira ngo bose barangira n'amahane njyewe ntago nafata igihe cyo kuvuga ngo ndajya kwishyurira umuntu niba ari iryo cupa nkweya burya fazari wamuhana igihumbi cyangwa bibiri ukigendera ukikomereza naho ngiye ngira amahane ntago wajya kunkereza ku kintu runaka ngo tuzumvikane none ko bivugwa ko icyo gihe ndetse waguriye umuntu niba ari uwo nyine w'abapampe utishyuriye ko bagufashe ukamwishyura ari uko telefone bayifashe mwese nyine abapampe niwe wabikubwiye oya ninde wabikubwiye kandi njyewe mfite na videwo bakujatiriye kuri moto njyewe izo nkuru ntazo nzi reba hano utazagira ngo izo nkuru ntazo mba nzi njyewe Valentina uretse utazagira ngo mba ndi kukubeshya reba hano igifate neza ubyifatire witegereze ifite wakurira moto se umuntu akaza akagufata
akajya gukora inkuru oya uretse nyine nawe banzu bisebe neza ngiyo video utagira ngo nge umuntu bamfatoye ko ndi kuba ntano nari nabyibuye kubujya atari wowe se ni ntano ko ndi kubona nari nabyibuye cyane ariko uri kubona ko ari wowe kubona ko ari ngiye ariko nta kintu na kimwe ndi kumva uretse uracyumva ubusa ngo ndabifotora arabikoherereza ni nyira pampe ninde oya ntabwo ari nyira abapampe ariko abantu nibagira ubute koko mana eh aho ngo bari bakujya tireba kwatsera telefone urabanzuri eh ngo ugiye kubacika girebu yirangize bumve bakomeye ngo bakujya tireya waguriye abantu urangi babangoreka ngo ndi umusitari sinishyura ngo nyende umusitari ntabwo nishyura ngaho nawe ndebe urumva ukuntu uri gutongana Nora se birarangiye? Eh, nako ngako konyine. Aye ibyo ni bisanzwe naringe be wibe. Eh, ni bisanzwe bakwambura telefone. Valentina uko ntashobora uko ntashobora kundi igiceri cy'icumi. Niko nta kugendamo n'igiceri cy'ijana. Uyu muntu ko wari ugiye kumukubita? Nyina njewe ntago njya nkunda umuntu ndanje. Niba uririmba ahantu isaha, isaha yishize ubugomba kwigendera. Urumva ndetse yawe niba nuwo ngo yaje agafata icupa rimwe wari mwemere wenda karenza abiri icyo gihe abagomba kugira gute kwiyishyurira uyu niwe wari wishyura uyu niwe wari wanyweye rimwe se wanyweye abiri wamwemereye rimwe uyu nguyu uri gutunga urutoki hano aho se kuhari abantu benshi ubwo namenya ngo ninde kuko mana aha ngaha basi tubwira uko abantu bose hari hari mama babiri bo mu gashyata umwe ni mama queen undi ni nyira pampe undi ntago muzi ngo numufana wanje muri abo bamama bose uwo nari nemereye ko nkwa primus ni nyina abapampe warayishyuye cyangwa yishyuye ari uko telefone bamaze kuyifata kandi rero ntabyo narinze kuza umuntu akaza akagufana akakwegera aka mukabyina akagufana ntabwo bivuze ngo bawamuhamagaye ngo aze mukabari ngo umugurire wowe ninabyo nabwiraga abaseriveri wowe nyiri kumuha izo nzoga ubugomba kumubaza uri bumwishyurire uwo ari we ujya kuzana inzoga ntawe zigutumye uri buhe fagitire ubwo muri make iki kintu cyabayeho cyo cyuko ufata inzoga ariko atarewe wazemeye nyine abo bamama twari turi kumwe nyina pampe na mama queen wo mu gasyata n'undi mu mama umwe noneho mama queen ngo bosi waho amwemera brushette ebyiri ariko yamuvugishije kuri fone yanjye twari tugiye mu nkumburwa aramugarura aramubwira ati ngwino waguhe brushette n'igitoki nawe wigurira iki primus ubwo mu gutuma rero yatumije hamwe na nyina aba pampe ariko wa mu bosi yamwemereye brushette n'iki n'igitoki ntibabonye mpagurutse nigende batukishyura primus zose ntibarababeshye primus ni emene ya nyina aba pampe uyu mukire ni wowe wagaruye mama queen namwishyura natamwishyurira rorere oyo najya kurira moto bakambuza najya kurira moto bakambuza noneho mbona umukobwa umwe ashiguje telefone ndabaza ariko ubundi ifagitire yaba iri kubaraza ishinga kuri umuhanda ni yangahe ukimara kubona ubuzima bw'ikigali no kurya agatukuye k'ikigali ko mu mujyi wumva usubiye mu cyaro wamarayo iminsi ingahe ngengo amaye amafaranga ngengo nka ngo nka mwongi nawe neza stari ntukajye unteza aba bagore bo kwimihanda utazankora ko ngewe Valentine ushama uzareka nisubiza inyamasheke ije Brian ntawe nzi ikiganiro nzina gikoranye na Sandrina nta zina ry'umuntu yavuze mw'abantu oya ntabwo ari Sandrina ati umukobwa aramutse mugenzi wakubwiye ngo akonse aguha imodoka wabyemera ariko icyo gicucu cyajya kuguha iyo modoka ngo nukugira ngo kikonse ni icyahehe wowe wari makanyo samaze nkarakwiye miliyoni iyo modoka ya miliyoni 95 yikura ntawe tuba twavuze abanyarwanda rwose sinjya nkunda kuvuga abantu mu mazina yabo kuyiha imihanda ndigengesera Valentine ako kantu ndakagukina ntabwo abantu bose bumva ibintu kimwe burya kujya kuvuga umuntu ukavuga umuntu mwizina ku bintu bitajyanye ntabwo ari byiza rwose uti njyewe ati naryo nka rigatukura none bafata miliyoni 95 bakazivugira ku rurimi ese uko icyo gihwa nacyo cyaziguha ni icyahehe ko aramutse ayiguhaye uwo muntu aramutse abone ese wahe hari hehe uyifite baraboneka none se cyako bari abantu baba mu bintu byo by'ubutinganyi batabona amafaranga nyine bari hehe karango ni akazi kari kwinjiza amafaranga menshi
Na niba kanahari ntabo njya mbona jewe ariko ari kufasha imodoka ya miliyoni 95 yawe niyo ugendamo uyihaye umuntu muri kumwosa bari abantu babavita amafaranga se numwana wawe uri kumwosa se uri kwikura ibiki cyetse ari miti bagutumye ngo uri kwikura ibyo bakuroza hari bari abantu babafita amafaranga menshi ni inkuru zibaziri kuri imihanda zidashinga kubera ko ni aguhaye nawe amafaranga ntago wamwonka imbere gusa hari nahandi wamwonka ninde se mwose nibura ngo mumuzane muvuga ati twamonse yaduhaye ikigiki se nibaza samafuti gusa nyako bakuri YouTube bavuga ibintu bitagira gahura yemara bahaye zero ije mwabonye wayitanze cyangwa wayihawe ninde ko mutamuzanye ngo mukoreshe iganiro mwabuze izindi nkuru mujya muhimba no guhimba inkuru samafuti gusa iyo guri ramutse ari amafuti kereka ari ibintu koko bitabaho none byabaye yes ariko ibyo bintu bari kuvuga ko bibaho hehe se kwandi vuga ko biba ewe uwa wayitanze bakamwonka bwa fete nyinshi uti ngiye nako nshobora ibyo bintu by'imodoka ma muvuga muyivugisha amatama yombi n'ukuri sinabyemera niba navuga ni yeshanu yewe 95 ariko umva mwumva mukomenda bakomeshe hari byo numvishe ngo niba ngo ari bya baby bari ngo ari bya baby bay ni bari bya bwoko kingo nabagore ngo bisize hamwe ngo babo mu mugi ngo bafite ngo amamodoka ngo bagenda ngo bakagiye mu mahanga ngo bakagenda bakishyira hamwe ngo bakagura amamodoka ari hari uwigeze babwira ati twebwe imodoka twayikuye mu butinganyi kuko abantu bazana insenya ziraho bakazikubitaho ngaho zidafite gahunda imodoka ya 95 barayizi nayigenze Mariya Sarongo ariko numvaga nageze mu ijuru nge dekada niyo nari gupfa nari kwigendera neza numvaga ari nk'ijuru ndimo ririmba karirimbo kamwe kayago nk'umuntu wagize uruhare mu kuguhuza na Bruce Melody mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera ayo madorari umutipe wo mu cyaru uri so funny mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera ayo madorari umutipe wa mucyaru uri so funny nari nzi ko naho ritarema n'ubuzima butoroshye my friend mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera ayo madorari umutipe wa mucyaru uri so funny ko karirimbo kayago ndakemera ntago biba byoroshye nyine kandi karirimbo kayago wabuze usibye ko sha ntayo nzi kuko ajya kubona ukabona uhuye na Gerard Mbabazi ubwo se ubwo nyine siba yakoresheje abantu Gerard Mbabazi ni uwe mugisha wamukuyeho umva njye mugisha wa Gerard Mbabazi ni muremure ntago nawurondora kuko wavaga mu Rwanda ukagira no mu Bufaransa Chacha na TV Yes, turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwebwe mudahwema gukurikira Chacha na TV. Mwari mumaze iminsi mutambona. Nari narituje mvuga ntireka mbanze medite. Vava ku medite turabizi. Ntabyo nse. Kubera iki se utabizi? Simbizi. Ku medite ntabyo uzi? Ntabyo nse. Umuntu se araramutse akubwiye ngo ndahantu ndi ku medita wakumva ko ari kugira gute ngo ari ahantu ari ku medita ngo ari ahantu arituje ari ku medita nyine ko ameze neza ubwo ku medita ameze neza cyangwa se ko akeye nyine mbese ko ubundi ku medita aba ari ikintu hari iki gisa neza wenda gishimishije se uko mbyita pe ku medita ni ikintu gishimishije urakoze cyane rero nari nyisuhuriza abantu nuko nyine mise numva nakamubaza ariko nubundi reka nkomeze musuhuze vava umeze gute rero meze neza ndashima imana twari tumaze iminsi tutabonana wabaga hese mbere mera niho mba nibereye cyane insinge aho ngaho igihe kimwe tuba turi mu bitaramo za Nyamirambo mu nkumburwa si iyo Nyabugogo nuko nyine aho umuntu abonye amaramuko niho yerekeza ese iyo bavuze ngo ngo ku cyamitsinge nuko haba insinge nyinshi cyangwa reka nguhari icyapa buriya nsinze ariko nguhari icyapa niko njya numva icyapa cyamitsinge se
ngo hari icyapa kinini cyane cya Mitsingi. Ubwo kugira ngo icyo cyapa cya Mitsingi bagishyire hariya buriya ni ukubera iki? Nyine buracya ari gihari hanyuma wenda ubwo imihanda yagiza wenda arije yahanyuze bakagikuraho. Nyine ndi kukubaza ikintu cyatumye bafata umwanzuro. Icyo cyapa cya Mitsingi ntibagishyire mu migina ntibagishyire mu ruturusu bakagishyira hari. Aho kandi babishyiraho bashatse da. Icyapa bagishyira ahantu bitewe n'abazabasha kugisoma kikabayobora. Ubwo bivuze ko abantu bakihashyiriye buriya ni ya makaritsiye ya mbere y'imihanda itaraza. Hoya. Bura bagiye bagenda babikura kuko uzajya wumva ahantu bavuga ngo ni mukamina ko kwaga kwavu. Wibaze se aho hantu se habaho mukamina ko kwaga kwavu. Wumve ngo ni mukamina kabahaya. Se abahaya n'ubwoko nyine mbese biterwa n'ikintu wenda uwo gakwavu yarahatuye hamaze igihe. Ubwo rero wenda nicyo cyapa na cyubwo cyari gihari wenda se hagiye hari ubukabari bwinshi wenda bucuruza amayoga na wamenye. Ariko mana ubwo si nko kubita abahaya abahanya ngo na abahaya rango bahaya nyine ubwo n'ubwoko nyine bw'abahaya kwa kunda avuga ngo basinga ngo abozi ngo abishaza ngo niki niki abishaza no babahoze baba ni ukuvuga rero abozi n'abasinga n'abanyiginya niki baba karame nse ahantu amazi iminsi ahantu muzi iminsi mpamvu uri gukorera ibitaramo uburi kuririmba biba biri kugenda bica sha tuba turi kuririmba nyine urabona na ahantu nyine haba habaye sho nyine hameze neza aba ari ukuririmba cyane okay barabyumva none se bava ahantu uburi kujya kuririmbira ujyayo bakwishyuye cyangwa bagutumiye muri rusange biba byagenze bite cyangwa uririmbira ubuntu nko kuzamura impano yawe Niwana rimbura ubuntu sokacurangira abahetsi mugani wa musaza ngo ariko aho sindi bucurangira abahetsi nyine mugira amafaranga muvugana wenda nko ku kwezi cyangwa ku meza abiri umva none se vava karame iyo uri kuririmbira bari abantu uri muririmbira bari abantu ariko ukuntu ujya wizirwa bakanavuga ati dore uri umusitari gura akantu ibyo bintu bivu hari igihe bakuzanira tipu ukabona guhaye 500 icyo gihumbi nuko burya rero aba yishimye ariko ngo bakubwira abangura ngo mbagurire bo nta bahubwo bashaka kungurira biraho kereka wibwirije nibwo wagurira umuntu ariko se ubundi umuntu aba yaje aho ngaho yatembereye wenda yaje muri show ari bwigurire ukajya kuri kumubwira ngo reka nkusengera umusengera se biki ariko nge sinjyana nabikunda njewe kwa hari abantu bakunze kuvuga ko hari ukuntu ujya wizihirwa ukabwira abantu ati nimufate ikintu ndacyishyura uri kuririmba ubwo se ubwo amafaranga yaba yaturutse he abantu baba hari se wababwira ngo nimufate ibintu ngo urebyishyure ukazabona amafaranga ubishyura ukwirwa bagufunze nyine ukamara iminsi ngayemo Nago biba byoroshye. None ko mfite amakuru ko. Ejo bundi. Kwa mutwe ku kagari. Wagiye kuririmba. Ukagurira abantu. Ukabwira abantu nyine ibintu bafata. Mu kubifata bikarangira nyine ngo utabyishyuye kugeza ubwo banafashe telefone yawe. Umaze kurira moto. Nuko se bamaze kuyifata ngo ukavuga ngo nge ngo ntago mbishyurira ngo bagomba kwishyurira kandi ngo rero babwiye ngo ibintu babifata ngo birangira bakwambuye telefone ngo bamaze kukwambura telefone ngo ariko ngo burya warayishyuye kugira ngo uvaho aba ari ukubeshya n'iza nkuru z'abantu baba bari guhimba inkuru z'amafuti ubwo haramutse habonetse video ibyemezo umuntu ngo ngaho ngo banza ngo wishyure bambubwira umuntu ngo genda ufate ikintu ngo ndaje ngo ndishyure uwo muntu usa ahubwo n'indi uba wazanye ngo nafate ibintu umuntu wahansanze ko ari nyirabapampe avuga ngo bamuhe primus imwe akaguma agenda tukakura ibitaramo twasoza tugahitira mu nkumburwa ibyo aba bandi nari kubwira ngo nibagende bafate ibintu uwo se wafashe ikintu bakarinda iyo bafata telefone y'uwamuhamagaye we nta bwishyu agira iyo yishyurira none se nyina wa pampe se basi iyo warayimwishyuriye cyangwa yakomeje kuzerera birangira ugize umujinya nawe ni wowe narayimwishyuriye njye mpita njya mu nkumburwa nta muntu rwose Valentina njya ntumira ngo uzaze ngo nkugurire iyo maro nawe ngira yo kurarika abantu ngo muzaze ngo mbagurire niba ugiye kurimba ahantu ubikora mu buryo bw'akazi
warangiza ugahita wigendera cyane ko atari naho uri buririmbe honyine hari ukuntu bavuga ngo umuntu tuvuge niba ari bu hosting ahantu agahamagara abantu akavuga ati muze uze kuza nibura kugira ngo boss yabarangira namahane njewe ntago nafata igihe cyo kuvuga ngo ndajya kwishyurira umuntu niba ari ryo cupanwe ya burya fazari wa muhana igihumbi cyangwa bibiri ukigendera ukikomereza naho ngiye ngira amahane ntago wajya kunkereza ku kintu runaka ngo tuzumvikane none ko ko bivugwa ko icyo gendetse waguruye umuntu niba ari wonyine wabampo tishyuriye ko bagufasha ukamwishyura ari uko telefone bayifashe nase nyina bampo ne wabikubwiye oya ninde wabikubwiye kandi njye mfite na video bakujatiriye kuri moto basangiye wizo nkuru ntazo nzi reba hano tazagira ngo izo nkuru ntazo mba singiye Valentina uretse tazagira ngo tazagira ngo mba ndi kukubeshya reba hano igifate neza ubyifatira witegereze ifite ni wakurira moto se umuntu akaza akagufata akajya gukora inkuru oya uretse nyine nawe banzu bizebe neza ngiyo video utagira ngo nge umuntu bamfatoye ko ndi kuba ntano nari nabyibuye kubujya atari wowe se ni ntano ko ndi kubona nari nabyibuye cyane ariko uri kubona ko ari wowe ubona ko ari ngiye ariko nta kintu na kimwe ndi kumva uretse uracyumva ubusa ngo ndabifata arabikoherereza ni nyira pampe ninde oya ntabwo ari nyira abapampe ariko abantu nibagira ubute koko mana aho ngo bari bakujyatiriye bakwatse na telefone urabanzuri ngo ugiye kubacika girebe uyirangize bumve bakomeye ngo bakujyatiriye waguriye abantu urangi babangoreka ngo ndi umusitari sinishyura ngo nge ndi umusitari ntabwo nishyura ngaho nawe ndebe urumva ukuntu uri gutongana norese ubu birarangiye nako ngako konyine ibibyo ni ibisanzwe nari ngabe wibindi ni ibisanzwe bakwambura telefone Valentina uko ntashobora uko utashobora kundi igiceri cy'icumi niko nta kugendamo n'igiceri cy'ijana uyu muntu ko wari ugiye kumukubita nyine njyewe ntago njya nkunda umuntu nderanje niba uririmba ahantu isaha ishize uba ugomba kwigendera urumva ndetse yawe niba n'uwo nguwo yaje agafata icupa rimwe wari mwemerewe wenda akarenza abiri icyo gihe aba agomba kugira gute kwiyishyurira uyu niwe wari wanyweye rimwe se wanyweye abiri wamwemereye rimwe uyu nguyu uri gutunga urutoki hano aho se ko hari abantu benshi ubwo namenya ngo ninde kuko mana aha ngaha basi tubwira uko abantu bose hari hari mama babiri bo mu gasyata umwe ni mama queen undi ni nyina pampe undi ntago muzi ngo ni umufana wanjye muri abo ba mama bose uwo nari nemerewe ko nkwa primus ni nyina abapampi warayishyuye cyangwa wayishyuye ari uko telefone bamaze kuyifata kandi rero ntabyo narinze kuza umuntu akaza akagufana akakwegera aka mukabyina akagufana ntabwo bivuze ngo bawamuhamagaye ngo aze mukabari ngo umugurire wowe ninabyo nabwiraga abaseriveri wowe nyiri kumuha izo nzoga uba ugomba kumubaza uri bumwishyurire uwo ari we ujya kuzana inzoga ntawe zigutumye uri buhe fagitire ubwo muri make iki kintu cyabayeho cyo gufata inzoga ariko atari we wazemeye nyine aba bamama twari turi kumwe nyina pampe na mama queen wo mu gasyata n'undi mu mama umwe noneho mama queen ngo bosi waho amwemerera brushette ebyiri ariko yamuvugishije kuri fone yanjye twari tugiye mu nkumburwa aramugarura aramubwira ati ngwino waguhe brushette n'igitoki nawe wigurira iki primus ubwo mu gutuma rero yatumije hamwe na nyina aba pampe ariko wa mu bosi yamwemereye brushette n'iki n'igitoki ntibabonye mpagurutse nigende batukishyura primus zose ntibarababeshye primus nemene ya nyina aba pampe uyu mukire ni wowe wagaruye mama queen namwishyura natamwishyurira rorere najya kurira moto bakambuza noneho mbona umukobwa umwe ashiguje telefone ndabaza ariko ubundi ifagitire yaba iri kubaraza ishinga kuri umuhanda ni yangaye uwagusikuje ni ibihumbi birindwi ngo magana atanu uwagushikuje telefone n'umuseriveri cyangwa n'umumanage ngo ni ibihumbi birindwi magana atanu mpitambaza bose iyi fagitire ni wowe wagaruye mama queen umuvugana kuri telefone yawe yakunaniye ngewe nyishyure Valentina ngo hoya ngo ngwishyurira ngo mwishyurire icyo kunywa ngo ibyo kurya ndabyishyura ubwo nafataga inote y'ibihumbi bitanu ndayibahereza nigenda none ahangaha ungarurire rero birenze kuri ibyo ngibyo ntabyo nzi Valentina
wasigaye bimeze gute nk'abantu baje kugutesha umutekano uri kumbaze kugera kuri moto bakaza kugusa. Kandi tujya mu nkumburwa nyine byari byo ngibyo biraho bya baba serveri usanga akora fagitira akaguma akayisubiramo akayisubiramo. Yongera hutundi se kugira ngo nabone abone icyaramura. Eh nti yanaye nakubeshe suka mwishura kabiri. Narenya wawe mana ya mwishura umve ndirinda pe ariko kwideni umva turarwana hakanyune ahari. Wowe iyo umuntu akuri mideni bigenda bite? Njewe iyo umuntu akuri mwideni ubundi azakwishura azana kwambura ntago umuyoberwa. Umuntu uzakwambura buracyaka kubwira ngo buretse. Bwacyaka kwereza 5000 cyangwa akurimo 50. Urumva umuntu hari gahunda afite? Hoya ariko kohereza make make buryo wabusoza ariko hari nokubwira ati nagize iki kibazo ariko amafaranga yo nzaguha kuwa mbere je ben uwo nguwo rero ntago naho abahuriye na wa wundi nyine ukubwira ngo reka nk'igihumbi ngo je ngo nzayaguha ntayaguhe wamuhamagara ntiyitabe uri kumva ko baba batandukanye je hanyuma se wewe nk'umuntu akugiye mideni agatinda kukwishyura uba wumva ari iki kintu wamukore eh njewe akashi nakashi umuntu umpa amafaranga nyamuha twavuganye n'umusaza yama niba yanyatse kuwa kabiri ukambwira ati nzaguha kuwa mbere ubwo ni kuwa mbere kuko urabona amafaranga y'ikigari umuntu yapangiye niba ari inzu n'inzu niba ari iyo gaze yashize koko ntaho uri bukuri inkwi ntaho uri bujye gutashya ikigari ubwo rero burya amasezerano wagiranye n'umuntu ugomba kuyubahiriza kandi nanjye niba nkwatse deni nkakubwira nti ngurize amafaranga kuwa gatanu nzaba nayabonye mba nzi ko hari aho nzayakura umuntu urya ideni ujya ubanza urya ideni uzi naho uzakura ubwishyu bw'iryo deni none ko hari abantu bashobora kukwemerera umunsi n'ubundi bakawurengaho bakakwambura burya iyo yakubwiye ati wenda nzaguha kuwa kane nawe wishyura rya deni ryo kuwa gatanu ubwira wa wundi ati nyihanganira niba ari bosi se niba ari manaja ugukoresha ati ntago byakunzabayeho akantu gato ukamutanguranwa mbere y'uko wagutegereza icyo gihe uba ubaye inyangamugayo akwambuye ahantu hambere wahitira kandi ukabona ufite ubushobozi bwo kumukubita no kumurega oya njye nta muntu nakubita ngo ndi mwideni kandi nongera mbwira n'umuntu uguriza undi amafaranga menshi burya amafaranga adafite inyandiko kuyihuza utumutwe inyandiko yo ntiwaguriza umuntu ufite n'inyandiko bigapfa ubusa kuyihuza utumutwe ariko kuriya wagiye kwa noteri niyo ugiye kwa gitifu n'undi wese uri buregera kubwira ngo mufitanye inyandiko mbere yuko mbwira ngo wamuhaye amafaranga hari inyandiko amufitanye hari umuntu waba waza akatwemeza ko ya mafaranga wayamuhaye iyo nyandiko hari n'abagabo bahari urumva kugenda bakamushyiramo ayo mapingo ati ngo unusobanure ukuntu wari amafaranga abandi biba byoroshye ariko iyo nta nyandiko nta mugabo na wa muyobozi arakubwira ati inshuti yanjye igendere kwa kugurizanya amafaranga bitemewe bivuze ko iki se kwemera haba muri banki haba mu giturage haba mu kimina gisanzwe cy'abaturage ibyo babyita banki ramberi ugujije mu buryo buguje mu buryo butemera amategeko njye ndi wa muntu mw'abanyarwanda na telefoni zizaje ngo zo muri make make numva ntayifata kuko nimba hari ikintu kimbuza amahoro ni ideni iyo ndimo umuntu ideni ntago nsinzira njya kurya nkabyibuka najya gusinzira nkabyibuka ubwo rero niba hari ikintu nirinda nirinda ideni pe nyurwa nuko ndi nkafata ibyo mbonye ariko ibintu by'amadene no birasa nka bya bintu by'uguhamagara ngo uzi ko ngo nahuye n'ikibazo ngo nibi ngo nagiye ahango banyatse amafaranga ngo biki kandi ari kugutekaho imitwe ubwo mfata ibyo mbonye ibyo ntabonye nkabireka yega Valentina vava mese ubundi iyo wagiye nk'ibyo ngibyo byo kuririmba uperforminga indirimbo zawe cyangwa uperforminga n'izindi z'abandi n'iz'abandi nta kibazo urabona ko hari ababacuranga muri rusange ushobora nko gufashwa nk'indirimbo ya gisupusupu sengiyumva ukaba wayiririmba ukayisubiramo n'abo bakobwa bose wabonye bakorana na Safari buriya nabo baba basubiramo za ndirimbo za kera ukagenda ukaririmba indirimbo se za sengiyumva indirimbo yose yagufashije uhera ku yawe ariko indirimbo yose ukunda ntabwo bivuze ko utayibyina ko bavuga ko utayicuranga ngo uyibyine igihe uyizi ko bavuga ko abo Safari bacuranga za gitari ubona ko baririmba indirimbo z'abahanzi ba kera cyane cyane z'urukerereza none izabo ko bavuga se ko umuntu witwa ko umuntu witwa gisupusupu na dore imbogo hiti yabo imeze kimwe kubera ko yaje mu buryo bwose butunguranye warangiza ukaririmba n'indirimbo abantu nibaza bavuga ko
uri kumushishura ugira ngo muzamukireho gushishura indirimbo ni kwa kundi ufata amagambo asa naho kuba uri mu gitaramo bagacuranga indirimbo ya runaka ukumvura yifanye mukaba mwayibyina ntaho bihuriye no gushishura shuti yanjye gushishura no gukina indirimbo ubitandukanye ntaho biwe no gushishura none ura ukuriya uririmba uri kumva kuriya uburi muririmba waririmba abantu bakishima bakaguha n'amafaranga bakajya baza bakaguha amafaranga ko hari abantu baderanja mu kabari ashobora kugira gutya akanagira gutya akayasoseka nko mwiberi icyo giye nk'umufana wamukorera ikibonye ari gushenangura isutiye hagira ngo agushyiriremo nyina amafaranga y'agashimo mwiberi None se gushenangura isutiye hari icyo bitwaye aje akayatsindagiramo ubona yuko nyine abonye ufashe mikoro uri kuririmba yabuze aho yarambika cyane hano igihe aba n'umukobwa mugenzi we cyangwa se ari n'umugore usibye ko ntaho ndabona bayasize mwibera uba wambaye ikote se cyangwa akayaguhereza mu ntoki akayagupfumbatisha hano kuri iyi moto wari urabona utarumaze kwa wari wambaye ikanzu ifite udushubi none se yagupfumbatishije mu ntoki wabica ati wajya kugushenengura mu mabere hari abahungu nyine bite yasa kanayashenengura apfa gusoseka mwiyo nota aba yashenanguye ngo akwambika ubusa cyangwa yashenanguye ngo asoseke mwayo mafaranga aramutse yashenanguye ukabona ari nko gushaka kujya nko mu moko ngo akoreho ko agacupa agakoresha byinshi ngo ashaka kugira ate kujya mu agakora ku moko ayayikoze hose kwawumva bakuzaniye nyine impano yayikozeho muri make Valentine wowe nta kintu utakora kubwa amafaranga none se umuntu aje wendaga gusoseka nk'amafaranga mu gatuza urumva icyo cyaba ikibazo kikaba ikibazo ngo gukoze mu gatuza ngo gukoze ku nkoko inkoko se nyabe hari utuba njya mbona abantu bagenda bari kubyina ukabona nk'umuntu arishimye arizi wahisaza agafata inota akazikuramo akazipfundagira mu ikariso ikariso se uba wambaye ikariso gusa agera ku ikariso anyuze ibyo nyuzamo inyuma se biba biriho ingufu y'amafuti ikariso se yajya kuzamura ikanzu cyangwa akazamura ijipo akagera ku ikariso abantu bamasura cyangwa bakora mu tubari wabibonye hehe bazamuye umuhanzi bakamusoseka amafaranga mu ikariso oya hari abantu bagera hariya uvuze yuko uririmba n'indirimbo z'abandi bivuze ngo ntabwo wagiye mu buryo bw'umuhanzi ubwo wagiye mu buryo bwo guhostinga umuntu arahamagara akavuga ati njyewe nkunda indirimbo bita dore imbogo urugero ukayiririmba si yawe nyuma yaho undi akaza ati njyewe ndashaka indirimbo ya nyakwigendera Jay Polly defode n'izindi undi akaza ati njyewe baramutse bagusa tukiraho ngo baramutse bagusabye indirimbo ngo defode ya Jay Polly wayiririmba oya MC na DJ baba bahari abahungu bashinzwe gukusanya izo ndirimbo bakora mu by'imiziki je niwe uzishyiramo ubundi se nkawe ati nange ndashaka ko inyuma ya Bruce Melody ugahitukamo ndakaza ati nange ndashaka rwa gitima je urumva yuko hariya buri wese aba yemerewe guhitamo indirimbo ashaka ariko nyuma y'iki nyuma y'igitaramo y'abahanzi bateguye muri izo ndirimbo bahamagaye muri umuntu wa Tuyisenge Antoine afite indirimbo eshatu na Valentine afite indirimbo eshatu noneho nyuma y'abahanzi babiri niba ari batatu haba umwidagaduro w'iki w'abakiriya buri mukiriya wese ahamagaza indirimbo agize gute ashaka none urabona ibaramutse muri izo ndirimbo eshatu zose bakuba uvuze haramutse byanze bikunze niba uriyo kandi uri guhostinga umuntu ayisabye ngo yiririmbe ntago wabura kwiririmba hari igihe uba utayizi nese utayizi urabwira ngo yo ntago nyizi kandi uri umuhosta ukaba wanamanuka we akajya kuri stage akajya kuyibyina kuko buri bose baba bafite umwidagaduro buri wese abyina uko abyumva ni ukuvuga hari amamusangira ijambo nta muntu uba ufite nyine mbese abari ntibavuze show ni show uko bimeze amafaranga bigeze kugwa menshi mu gitaramo baza bagukundagira gutyo ntabwo ari ukuririmba gusa n'uwo mubose afite na cano dukina n'amafilime oya njye ndi kukubaza ibintu byose wagiye ujyamo hari aho wagiye ujya za Ruyenzi za hehe amafaranga sinzi ngo ahantu ujye ujyana na ba serivisi zo kuririmba ni Ruyenzi se cyane mu Nyabugogo hirya uri kujya ku Ruyenzi nyine hirya ese hari
ujya kuririmba umunsi umwe ha venti biba bihuye na hariya ushora kuba warimba nk'ukwezi cyangwa meza biri ntago ari kimwe igitaramo wagiyemo bakagupfundagira amafaranga menshi kurusha yandi baba yacije mu isuti baba yacije mu ikariso baba yacije hehe niyo baguhaye bahindanye mu magambo y'amafuti buri kugana amafaranga bayagiza mu ikariso gute Nibo mu bose yaguhamagaye abarakubwira ati ndaje kirota 30 cyangwa 40 ni 30 natike wenda. Undati se wenda ni 50 natike. Uko biba bimeze. Ayo mafaranga nyine bagupfundagira aho hari bose yabafana ibyo cyo bitati. Yana kubajije wabonye ari ndabayatsindagiye mu ikariso. Oya tuvuge nahandi hantu wenda tuvuge nahandi hantu baba yagushyira. Amafaranga menshi waba warafashe umunsi umwe nangahe. Ubusa igihe nahere ndirimba ubu nakubwira ngo amafaranga nafashe umunsi umwe nangahe ariko hari umunsi uba mwiza ukakwibagiza iyindi yose ukayuhora uyibuka abari ibisanzwe abari ibisanzwe ni ya 30 ni ya 50 ni ya 40 nyuma yo kubona ubuzima bw'ikigali n'uburyohe bw'ikigali dore ko abantu benshi basigaye banavuga ko waba warisize akantu kakugira mwiza cyane Kubera ko ngo nayabonye nka kabona sinakisiga. Eh wakitatamura. Cyangwa muri iki gihe baba bazi ko amavuta mukorogwa ibahehe. Haraho ikiba. Nyine nago nge mvuze mukorogwa rero mvuze nka nk'utuvuta twakukesha nyine twakugize mwiza nk'uko ngoko. Eh? Dukesha nk'utuhe. Ntwari utuvuta ukuntu umuntu mwa yishobora kwisiga gireseri cyangwa iki. Nyine amavuta asa yose ugira ngo abari kimwe. Atabari kimwe. Ariko uko abantu bakubona bitandukanye n'ukuntu bakubonye ukiva mu cyaro cyose yose mbonye nabuto njya mwisiga none ko wabaye inzobe cyane utaba inzobe se wabaho udahinga ntubi inzobe imibereho y'ikigali niyo yo mu cyaro ukimara kubona ubuzima bw'ikigali na abantu nabo bigiza nkana koko ukimara kubona ubuzima bw'ikigali uko wasuri mu cyaro si kusuri ikigali ukimara kubona ubuzima bw'ikigali no kurya agatukuye k'ikigali ko mu mujyi wumva usubiye mu cyaro wamarayo iminsi ingahe njyewe ntago nasubira mu cyaro ngo hancange kuko icyo ngerageza cyose kuba nabona nakitinda mu nubundi ndakizigama ubundi rero igihe naba ngeze mu cyaro sinasubira muri bwa buzima bubi kuko nabona icyo nkora kimbeshejeho nshobora kuba nabona icyo nkeneye ntavunitse nka kera ubwo rero mu cyaro nge ndakunda ntago nahareka Kuko ikigali mpa igihe mpafite akazi iyo ntako nubundi niho mba nibereje. Bibaye ngombwa ko usubira mu cyaro ni akahe kazi wakora waba wikorera cyangwa ukorera abandi. Hari makaritsiye twegeranye ubushyira amabotike ukajya mu masoko manini za rugari ukarangura amabase y'inyanya ibitunguru ibirayi se nyine ntago wabura ikintu ukora ufite cya gishuro. Ubu buzima bwiza wiberamo ikigali bwatuma. Nta buzima bwiza ngira. Nta buzima bwiza ngira muri Kigali ubuzima bwanjye bwiza niyo nabonye ikiraka nkabasha kubona amafaranga nyine nkabona nticaye nta buzima bwiza mba mfite ntago nzinduka ngo mvuge ngo ndazindukira ngo muri firigo ngo nk'ibikonje n'inkenera ibikonje n'inkenera ibishyushye nk'ibishyushye ikigali ubuhari kubera yuko uri gushakisha uri gupagasa akenshi na kenshi ukabona imikorere yaho atari nk'iyo mu cyaro naho mvuze ngo mfite ubuzima bwiza yambaza tese uravuga ngo ufite ubuzima bwiza ufite imodoka ufite inzu ufite miliyoni zingahe kuri konti nta buzima bwiza aba ari ugushakisha ari ugupagasa ariko urupagaso rw'ikigali ntago warugeranya n'urwo mu cyaro kuko aka kanya ushobora gukora ibyo 10,000 cyangwa 5,000 waje ukicara kuri iyo kamera ukahaguruka aho udasa nabi ariko mu cyaro ukabona 1,000 wagombye kwiruka ibishanga n'imisozi ujya kuyahingira ujya gushaka n'inyanya urumva rero ko imikorere yaho atari nk'ikigali waguhitishamo ngo niba ari 8 ufite ikigali ugurishe uze wibera ikigali urikumva 8 ufite ikigali cyamucyaro uze wibera ikigali yose yamare ukodesha ari no waguha amafaranga atigenda wubake mu cyaro ugumeyo ntituzongere kukubona ikigali usibye nakumbwira ngo ningurisha isambu n'inka sinayigurisha ngo nze gukodesha ikigali uramutse w'isambu mwanya ubutaka n'inka ari inka ntago nayishorera uramutse ubuze amafaranga yo kwishyura inzu wabigenza ute kandi ikintu ufite cyakugoboka ari iyo nka nayivamo nkasubira iwacu
kuko ureba gufata inka ibihumbi 500 300 500 500 ngo uyishorere ngo ugiye gukodesha inzuka none utazongera kuyibona vuba afazari rero uragenda ukicara mu cyara huko ukaba wayahirira bwa bwatsi hanyuma hagira uguhamagara ati nyamara kiraka cyabonetse ngwino ukaba waza kuko ahantu umuntu agenda akagaruka urumva ko ntacyo uhatwaye ikigari uribana ubana nane ikigari nsa nkaho mba mu nzu yanjye nyina ariko ngira abakobwa benshi babafamiliye twegeranye tuba turi kumwe mu buzima bwa buri munsi gusura baza kugusura oya sibyo no kunsura tuba turi kumwe mu byumba bisa nkaho bireba na byegeranye none nibaza kwigisha ya mico numvise yateye yo kugiwa n'iki se ko abanyamico mubi yo konkana nyine ubwiwe n'iki ko arabanyamico mubi gucyu uhishe uba ubashinze iby'abatinganye ntago ara abanyamico mibi kuko numvise uvuga ngo ne wankongo wa mwonka ibere rigatukura ngengo amafaranga ngengo nka nka mwonka ntawe neza star ntukaje unteza babagore bo kwimihanda utazankora ko yewe Valentine ushama uzareka nisubiza inyamasheke ije Brianne ntawe nzi ikiganiro nzi nagikoranye na Sandrina nta zina ry'umuntu yavuze mwabantu oya nako ari Sandrina ntatu mukobwa aramutse mugenzi wakubwengwa konse aguha imodoka wabyemera Ariko icyo gicucu cyajya kugwa iyo modoka ngo nukugira ngo kikonse nicyahe. Wowe wari ari makanyo samaze nkarakuye miliyoni iyo modoka ya miliyoni 95 yikura. Ntawe tuba twavuze abanyarwanda rwose sinjya nkundo kuvuga abantu mu mazina yabo kwi imihanda. Ndigengesera Valentine. Ako kantu ndakagukina. Ntago abantu bose bumva ibintu kimwe. Burya kujya kuvuga umuntu ukavuga umuntu mwizina ku bintu bitajyanye ntago ari byiza rwose. Uti njyewe. Ati naryonka rigatukura. None? Bafata miliyoni 95 bakazivugira ku rurimi uko. Ese uko icyo gihone cyo cyaziguha nicyahe? Ko aramutse ayiguhaye, uwo muntu aramutse nabonye. Ese wahe hari hehe uyifite? Oya baraboneka, none se cyako bari abantu baba mu bintu byo by'ubutinganyi batabona amafaranga. Nyine bari hehe? Karango ni akazi kari kwinjiza amafaranga menshi. Niba kanahari ntabo njya mbona jewe. Ari kufasha imodoka ya miliyoni 95 yawe niyo ugendamo uyihaye umuntu yayiguha. Muri kumwosa. Bari abantu baba bafite amafaranga. Se n'umwana wawe uri kumwosa se uri kwikura ibiki keretse ari imiti bagutumye ngo uri kwikura ibyo bakuroza ahari. Bari abantu baba bafite amafaranga menshi. Ni inkuru ziba ziri kuri imihanda zidashinga. Kubera ko ni aguhaye nawe amafaranga ntago wamwonka imbere gusa hari n'ahandi wamwonka. Ninde se mwose nibura ngo mumuzane muvuga ati twa monse yaduhaye iki ngiki se amafuti gusa abanyamakuru bakuri YouTube bavuga ibintu bitagira gahuru yamba nabahaye zero uba wabahaye zero gishobora gufata imodoka kikayitanga nibise yaba ari kwikura cyaho se nimba afite ibyo yaba ari kwikura aba bamuroze ngo abona ubuzima yewe nibakajya bansetse bira bintu by'abatinganyi none se ukeka ko bidakorwa se kireka niba hakana ko bitaba ntago bibaho se hehe nyine duha urugero ni mu busanza ni muri Nyabugogo ni hehe bibu ngero Valentine nge nkunda kuvuga ikintu nahagazeho bira ntabwo ari imipi se n'imibereho yiwe burya bazabazwa byinshi abazi byinshi bazabazwa byinshi biriya ugomba kwibuka ko atari ibintu hari igihe nigeze kubona uwitwa yige bavuga ngo abana n'umusore mugenzi we ngo wakitwa umugore nge nanze kubyemera ariko abantu benshi baravuga ati rwose atabana n'umusore mugenzi we ati imbona nkubone urumva ubwo rero buri wese n'uburenganzira bwiwe bakorana bya bindi ujya wumva bibita akinyuma akinyuma se ni bya bindi bibi cya bindi nyine nibyo bakorana bumva bakomeye Nese nago wemeye ko nyine ubutinganyi nabwo bw'abahungu bubaho. Nimba bubaho nyine nakazi. Agaterana pa pa pa. Nakazi kabwo. Ubivugaho iki wowe? Ntacyo nabivugaho. Nibisi yaramaze kurangira nyine yararangije. None wowe umuntu utinyuka akavanga bamaye imodoka nako nk'amabere y'umukobwa. Ubwo birashya byototera he? Ari publicité ngiye narababajije uwo mwabonye wayitanze cyangwa wayihawe ninde ko mutamuzanye ngo mukoreshe ikiganiro mwabuze izindi nkuru mujya muhimba no guhimba inkuru z'amafuti iyo wiriramutse ari amafuti kereka ari ibintu koko bitabaho none byabaye hese ariko ibyo bintu bari kuvuga ko bibaho hehe se kwandi kuvuga ko bibaho ewe uwo wayitanze bakamwonka ubwo afite nyinshi
njye nako nchobora ku ibyo bintu by'imodoka mamuvuga muyivugisha amatama yombi n'ukuri sinabyemera niba navuga ni yeshanu yewe 95 ariko umva mwumva mukomenda bakomeshe hari byo numvishe ngo niba ngo ari bya baby bari ngo ari bya baby bay ni bari bya bwoko kingo nabagore ngo bisizamwe ngo babo mu mugi ngo bafite ngo amamodoka ngo bagenda ngo bakagiye mu mahanga ngo bakagenda bakishyira hamwe ngo bakagura amamodoka ari hari uwigeze babwira ati twebwe imodoka twayikuye mu butinganyi huko abantu bazana insenya ziraho bakazikubitaho ngaho zidafite gahunda imodoka ya 95 barayizi nayigenze Maria Sarongo ariko numvaga nageze mu ijuru nge dekada niyo nari gupfa nari kwigendera neza numvaga ari nk'ijuru ndimo Sarongo ikintu yari kugusaba cyose bari kugikora igiki akakubwira ati wena ngiye kugutanga asaba iki kwa tabangwa ngo gutangaho igitambo akakubwira ati atatanga ikuzimu akakubwira ati ngiye gutangaho igitambo igitambo cyo Sarongo se sumuzi yererwa agaburira rubanda ajya kureba abashonje bagaburira se haruwe bakubwiye yigeza atatanga ikuzimu eh cyangwa barasaza irege igitambo ntago gitangwa ikuzimu gusa gitangwa hese nese ntago uzi ibitambo muri bibiliya bivugwa ibitambo byatangwaga se ngo bagatanga ibitambo byishimwe ibitambo ngo byo kugira ngo bakire ibitambo byo kugira ngo bakire ububembe ibintu nk'ibyo ngibyo none se hari bibembe rwaye oya ntago ari bibembe turi kuvuga rwaye tugavuga ati iyi modoka ngiye kugutangamo igitambo ari muri bibiliya se bibiliya ko yanditswe n'abana b'abantu ibintu bandikaga wamenya ari ibiki ariko ibana beshaka ariko bibiri yivuga ibintu byiza gusa niba ari nabana byiza se biki kwandika bibiri ya watabesha cyangwa ngo navangire niba ari nabana babantu yanditse n'Imana yayanditse niba ari nabana abantu babyanditse banditse ibintu byiza kuko biratuyobora kuko kwandika ngo Yesu ngo yabyawe na Maria nyuma yaho ngo bamufasha asambana ngo bamusigira Yesu ngo abandi bose barasoka ubwo cyangwa ba Maria bari babiri ibyo bintu uvuze urabizi none ntujye ubyumva aravuga ati Yesu ni nyina wa Mariya hari Maria Magdalena ngo bamufasha sambana ngo bamusigira Yesu ngo hari Maria nyina wa Yesu na Maria Magdalena Maria Magdalena se niwe bafasha sambana simbi izi nge nago bibiliya ngiye bibiliya nago nyinzi kandi bavuse ku yisi oya nge nige nkubwira ko nyinzi ariko mana yanjye wene bibaze ibyo ku yisi byose na padri yaravuze ngo ya nama yobera mata ibya bibiri uzayibaze ba Pastor Claude leo baba aya nama yobera mata iri niyobera ubundi nibo ba Pastor twemera abantu yobera ritagatifu niko padri avuga ariko kubera iki bya biyobera ritagatifu kubera iki ritaba niyobera ry'igisilamu kuki rishobora kubiyobera niyobera ritagatifu ukivuga igitagatifu tumenya ko ari abagaturika nyine n'abanyagaturika bavuze ko ari amayobera Ezubu ndo usengera he? Nsengera mu badivi. Nsengera mu badivantiste ibenzi n'igikandagirayo. Urukwavu wapi? Ko bajya bambwira ko hari igihe wibe tukanywa kasa mutwe. Akasa mutwe ki? Akasa mutwe ki? Kwa gatuma uririmba neza. Uririmba iki? Njya kuri stage nyine ukaririmba imyuka ari yose. Nyine uririmba iki? Indirimbo se nago uri umuhanzi kandi uhise ubihakana. Njya kuri stage wanywe iki? Kuri iki? Ngo akasa mutwe se nagacya huko. Uravuga ngo ukajya ngo kuri iki? Mbwira akasa mutwe nagacya. Akasa mutwe nyine akantu kakugarura imbaraga mu mubiri kagatuma nyine. Inzoga yakugaruramo imbaraga ntazo ufite. Ngo ituma unatinyuka ntugire isoni. Reka da. Barababeshye. Nese vava. Urateganya iki muri iminsi ejo wundi twavuganye umbwira ngo uri mu bintu byo kwiruka mu gukora video z'indirimbo. Indirimbo uri gukora ni bwoko ki? Abantu wenda banayitegereze, bayitegereze ryari? Indirimbo zose bazihari zisanzwe z'amatora usibye ko nta n'amavideo turakora ni ukuzikora bisanzwe nta mavideo yazo. Mwavuye muri studio mwara recordinze. Ubu se wandirimbeho nk'agace gatoya. Indirimbo itarasohoka se ni ngombwa ngo ujye kuri gukumbuza abantu. Kugira ngo bayikumbure bayigire bayitegereje. Ariko rwose ntayo ndirimbye. Hayi. Indirimbo uri gukunda muri iyi minsi ni iyihe? Sha nayo. Yaba iyo umuhanzi wundi wari wese atari ni yawe. Ntayo pe. Zose nzifata kimwe. Indirimbo nshyashya uzi muri iyi minsi ni iyihe? Ntayo. Ariko nawe ugiye kuburana Rwanda nzi. Ntayo se ubu ni ukuvuga ko umuntu w'umuhanzi ayoberwa iza bagenzi be uko bakobasohoye indirimbo. Nta ndirimbo nshyashya nzi n'imwe rwose ntazo. Waje warakayira.
Nibisanzwe rwose. Ngo nandirimo ninde muhanzi wemera mu Rwanda. Ninde ukuyemo Bruce Melody. Nta wundi. Ubwo naninzi ko ari uravuga kubera ko ari wakugurira ingurube. Ingurube? Eh harya yakuhaye inka ni ingurube. Barije ma ngo komeye. Yaguhaye iki harya Bruce Melody? Nacyo. Cyatumye umukunda ukamwimariramo ku buryo udashobora no kugira gute kumva ko arundi muhanzi urenze mu Rwanda ubaho. None se wowe ubona ari nde muhanzi umuruta ubundi? Ninde? Oya nge ntago navuga ngo umuhanzi. Kubera iki se utabivuga? Impamvu njyewe. Wowe avuga ati uyaruta Bruce Melody kuko yakoze ibi yarushije Bruce Melody muvuge. Nge ntago njya ntondekanya abahanzi kubera ko ntago ndi umujaji sindi n'umufana wabo. Urabatondekanya se cyangwa uhitamo uvuga ati uyu niwe mfana kuko yakoze iki? Nge ntago njya mfana. Wabatondekanya se hari nubwo waba utazi n'amazina yabo cyangwa bose utabazi. Ariko hari uvuga ati uyu muntu akora cyane. Uyu muntu yakoze indirimbo ya Perezida wa Repubulika igihe cy'amatora yumvishwe n'abantu benshi twatoye twatsinze mu midugudu no mu turere ntidukina n'iyi. Kaba wayimukundira. Ushobora kuvuga ati ngiye twarahuye nta mururumba agira nta bwirasagira yewe nahangaha yahicara yabona urashonje akaba yaguhembura. Icyo ni icya mbere wamushimira. Ushobora kuvuga ati wenda se anyuzeho ku muhanda mpayirifuti atiteye kuba ari icyamamare arasabana. Buri muntu wese avuga ko yemera umuntu bitewe n'ibyo n'ibikorwa byiza yamubonanye. Ntago nzajya ngo mvuge ngo runaka ngo akora ngo indirimbo ni nziza, ariko kuba ari nziza hari ibindi bikorwa runaka yakoze biguhamiriza ko arutabo bose uvuga. Ubwo bivuze ko gufana Bruce Melody kwa wari amaco yinda kubera ko ari cyo yaguha. Njyewe kuva kera kose naramufanaga mu iyo ndirimbo nkubwiki. Nyamashe cyose twaramufanaga mu ndirimbo y'amatora. Yari na wa muntu ntatekerezaga yuko nahura nawe. Mu guhura nawe nari mfite amakuru ko agendana n'abantu b'abagabo bafite imbaraga zirutiza abandi bantu. Ariko nahuye nawe ari wenyine. Rero ntago nzajya guhamya icyo ntazi ndenze kucyo nzi. Oya muntu utagutamitse ntaho kajya umuvuga. Suko? Kabone niyo yaba ashoboye ibyo ashoboye ntacyo bimaze ataguhaye. Nzajya kuvuga ibyo nazi nsize icyo nzi. Nzajya gufana utampaye nsize uwampaye. Ubwo hagize undi muntu uza akaguha se akaguha ibirenze bya Bruce Melody ni wowe. Abanyarwanda barifata bati twebwe nta wundi muyobozi dushaka mu iki gihugu usibye Perezida wa Repubulika. Kubera iki? Kuko imihigo yahize yayibagejejeho. None se nzajya kuvuga uwo ntazi ndenze uwo nzi cyangwa mvuga utarampaye mfite uwampaye. Usibye yuko sibyo no kuvuga ngo yarampaye. Yarakoze cyane niyubahwe. Hagize undi muntu uza akaguhereza ibiruti bya Bruce Melody. Ninde si nawe. Wahita umushyira ku mwanya wa mbere. Oya nawe ntawe uhari. Bruce Melody ukamusimbuza. Oya nawe. Nese wowe uragira ngo niko? Uragira ngo Bruce Melody azaba ari we uba umuhanzi wenyine mu Rwanda. Ariko nyine ninde muhanzi wundi nakubwiye ngo jya mu bahanzi tubwire umuhanzi uza ku mwanya mbere umuruta. Wambwiye ngo ntago uri ku rutonde rwabo. Nanjye sindi ku rutonde rwabo kuko ntabo nzi. Ariko nababwiye ko ari we muntu ukora cyane. Hari ikiganiro yigeze kuvuga ngo abantu bahura na His Excellency ni abantu bakora cyane ati nanjye ko nkora cyane kuki tutarahura. Ariko aka kanya ndashimira n'Imana kuko yamuhuje nawe. Ariko muvandi mu bahanzi bose babandi uzi buri muntu wese afite uko ateye. Hari umuntu bakubwira turi umuntu arasabana, hari uwakubwira turi umuntu n'umwiyemezi nakora bo ntayo yaguha ntibibaho. Ariko muri ibyo byose bashinze abo ngabo bose nta na kimwe kuri we. Ubwo abantu ntibari buvuga ati kuva warafanye Bruce Melody ni ukudufaranga yagiye aguha. Bazabivuge. Mama ajya agasinduka yiteye igitenge ngo agiye ku murenge muri Girinka. Abandi banditse abahawe ibihumbi icumi we ntabyo azi. N'urwo rutonde yewe ntiyabimenye ngo n'ibyo bihumbi icumi bishaka bibahe ntabyo azi ntazi ko babigenje. Ni wa muntu wa mbere wafunguye amarembo y'inka mu rugo iwacu. Ubundi uwo muntu wabura kumwamamaza ute? Nta soni. None ko yago nawe yagiye aguha amafaranga bakanamugutumaho bakaguha amafaranga gutya tuyirebera mu kiganiro akayakorera ati dore none yago se wamuje nawe
Nesoye kuki utaje umuvuga kandi nawe ariko amuzana we cyane na Irene yabigize mu ruhare cyane kuri yandirimbo twabaga turi mu cyaro buri mwana wese akagenda gashishura tumbwire n'ukuntu watinyutse Bruce Melody n'iki n'iki karirimbe gato twongera maze kukibagirwa maze kukibagirwa kandi rimbire gake maze kukibagirwa mugani wanye na pambe ngo ni hejuru cyane ahari hejuru cyane akakumva Yesu nkagira amahirwe akamuzana we akamumeraho umugisha yamumeraho umugisha umugisha ukagenda ugakura ku buryo wageze mu bihumbi hafi 500 dufaranga ampaye ko ntagiye ngo ntwangize ko nagiye nkashikiriza mama nti nawe ubonegira inka nk'abandi inka tukayigiriraho umugisha babagira ngo namamaze nde bajye bamamaza babo nyine nange namamaze uwamanye none se icyo gihe nayagwa bigira mu ruhare yarataraho muhanzi none yabaye umuhanzi kandi niwe wabahuje nawe hari amafaranga yagiye aguha abantu bo hanze bamuhaye ngo aguha amafaranga yampaye si by'ibihumbi 30 uwo munsi ngo umuntu yari yamuhaye ngo ampe aje no kundeba kwarayira nanone ampe ibindi 20,000 none ubwo nako wowe wamwamamaza ndamwamamaza ariko aka kanya niba tuvuze Bruce Melody ntago tuvuze yago hari nabandi benshi barenze na yago mu rwego rwo gushimira yago hari nabandi benshi baroze nishimwe ugiye mwitangaza makuru uvuga ati uyu yafashe ikiganiro cyuko afite impano abanyamakuru wazanamo ni benshi ariko nkuri yawe urumva n'umuntu wihariye n'umuhanzi si umunyamakuru mu rwego rwo gushimira yago nk'umuntu wakuzaniye Bruce Melody bwa mbere akabahuza akagukorera surprise muri mu kiganiro wati dore Bruce Melody nguyu kandi yabaye umuhanzi ntihana nubwo nari namumenye nabonye asabara ntago barabimpishe mbonaraje mbona munatambutse mu kirahure uko akuntu pari ku modoka ugayituza ndavuga noneho mbona ndamwikanze kuko bafite umutwe uri mwa Madrid gihe cyose nkajya mbona niwe najyaga mbona kuri televiziyo ariko sinabyitaho nibwo rero twajyaga kuri tubona yinjiye mu nzu bari babimpishe twagiye tuzi ko ari ikiganiro gisanzwe turi bukore ndirimba karirimbo kamwe kayago nk'umuntu wagize uruhare mu kuguhuza na Bruce Melody mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera yo madorari umutipe wa mucyaru uri so funny mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera yo madorari umutipe wa mucyaru uri so funny nari nzi ko naho ritarema n'ubuzima butoroshye my friend mama dorari sinigeze nikoza nimbari ngo nkunde nkorera yo madorari umutipe wa mucyaru uri so funny ko karirimbo kayago ndakemera cyane ntago biba byoroshye nyine kandi karirimbo kayago wabuze usibye ko sha ntayo nzi pe ntazo nzi nta niyo wagerageza reka ntazo nzi izindi za nyuma y'iyo aho kano karirimbo ukaririmbye neza kurusha nyirako none nyirako uramupinze oya ntago umupinze ariko hari uburyo ukaririmbyemo ugiye kugasoza numva ni fresh reka da nkunde nkorera yo matorari ninyogo yese ngo umutipe wo mu cyaro ngo niba ari sandi nge ariko mana we none se vava mu by'ukuri ntago ujya wifuza gukorana korabo n'abariya abastari nyine ko nawe umva njyewe Valentina nzahagara ku maguru abiri mpamye Yesu niwe wanzaniye muri showbiz ibintu byo kwifuza no kwifuza ngo njyewe ngo usiko runaka ari icyama marengo ari hejuru cyane ngo reka nkorane nawe indirimbo no yagize gutya mpamagarira umugabo w'umuvandimwe ihuye witwa Emmy araza dukora dore imbogo uko twayikoze nuko ibe nziza cyangwa ibe mbi ninde waguhamagariye Emmy nge sinzarenga ku mugabo witwa Yesu ngo amubwire ngo nshaka gukorana ngo indirimbo na Bruce Melody turangana se turangana niba aka kanya ari bosi wawe ni bosi wawe abakubaha tugire gute tububa njyewe Valentina gahindri ko ngo ndakorana na runaka ngo indirimbo ngo ari hejuru cyane no ndavuga nti mwami wanjye isengesho ryanjye wankuye mu cyaro uzi n'ikimbeshijeho igihe kimwe ujya kubaza indirimbo bati indirimbo ni miliyoni cyane 800,000 ukavuga ati se ubundi yarampaye iyi nkanda ngira nyishorere
ese arama ibihumbi 500 wenda kuri konte ngende mbigurane nkore yandirimbo ukavuga ati reka mpariki niba manager avuze ati reka dukore yindirimbo reka tuyikore ariko ku rwanje ruhande nje Valentina imiziki kuyinjiramo bisaba amafaranga menshi juti yanje iyo ari ntayo ura parika ukarekera kwirwa yiruka kuri runaka ngo reka mukora indirimbo nta mutaresha no ariko ngo gukora indirimbo nabandi bantu bakurenze ngo bituma abafana be nabo baza bakaba nyine bari yongera yewe naho nanyuraga bajyaga bavuga eh Valentina ejo bundi twambonye akuranye ikigano na Bruce Melody ukumva nishema ariko se noneho umuhamagara ati dukora indirimbo ntazi ibyo byagutera ikibazo nge ndi umuntu unyurwa n'ukondi ntago njya nifuza ubuzima bwa mugenzi wanjye kandi mwibuke ko n'umuyobozi wanyu w'abanyarwanda ahora bibabwira ugomba kunyurwa n'ukuri kurusha kuguma kwifuza ibiri hejuru cyane ejo bundi twabonye ama twabonye amafoto nyakubahwa Perezida Paul Kagame yifotozanya na ba Bruce Melody n'abandi bahanzi muri rusange. Kandi nawe uri umwe mu bahanzi bamenyekanye ku ndirimbo. Umva njyewe byaranejeje cyane. Kuki wowe utarifotozanya nawe? Wayumva mubwire byaranejeje cyane mukunezeza ntago bivuze ngo ngose ngo nayo ngo waravuze ngo nange ngo iyo mpaba ngo nange ngo mukore mu ntoki. Hoya ikintu cyanejeje cyane nabwiye Bruce Melody ngo Imana izaguha umugisha. Urumva? Kuko aje akemera guca bugufi ku muhanzi uri hasi uzamuka. Imana izaguhereza iki umugisha. Ibi biganza cyangwa se amaboko urambuye umpobera nkana yabonamo ni note ntigeze mbona kuva nakitwa jewe ni Imana izaguhereza icyubahiro kirenze iki ngiki umpesheje ntabwo byatinze bahise bahura na perezida byaranesheje cyane biranshimisha pe numva nshimye Imana mu mutima kuko niwemera guca bugufi ukereka Imana kuciye bugufi nayo izakuzamura mu ntera byaranesheje cyane ntago nge Valentina ndi ku rwago rwo ruvuga ngo nzahura na perezida kuko n'umugore wa mudugudu wacu simuzi nago Valentina mvuga ngo ndi ku rwago rwo kuzahura na perezida usibye amahirwe n'imiyaga Imana ishyiramo ikaba yakwizamurira ariko ku rugero rwawe kucyanjye giti abantu bagira amahirwe yo guhura nawe hari ba data wacu bamushimira ati ni umugabo yabubakiye amabati yabahaye gira inka koko biragaragara n'abagira amahirwe yo kugenda bahura nabo kiriya ni icyubahiro bajye bitonda batekereze neza gitangwa n'Uwiteka none ko perezida wacu muri iyi minsi agaragara nk'umuntu ukunda urubyiruko cyane ndetse ni kenshi cyane ibitaramo biraba tukabona amafoto menshi yagiye yifotoranya n'abahanzi bacu mu Rwanda ndetse n'urubyiruko n'abandi bantu bafite ibyo bagezeho biteje imbere bivuze ko nawe bidatinze ko mushobora guhura mu buryo bumwe cyangwa ubundi muhuye n'icyo kintu bikaba ngombwa ko baguha ijambo ry'ikibazo ushaka kumubaza n'iki wakwisabira perezida umva ntago duhuye noneho njewe ntago duhuye nabayeho abantu bakajya baza anje Kagame yagupostinze bitewe n'ibyo bakora ubanza kumva kuzamubona ukabanza kumva ndetse yewe ko niyo modoka yayiguha ariko ntago nongera mbisubiremo ntago bari abantu arabo upfa kubona gusukubonye bishora kuba ngo pa ukaba wagira aho ari munama nuna mubone cyase bikaba pa ukaba wanamubona ariko bitavuze ngo biri muri bije ngo ushora kuvuga ngo nzamubona ntawe mbonye okay reka tuvuge ko bibaye amahirwe rero ukamubona wamwisabira iki nayo ntayo aya mahirwe ntayahari ahubwo amahirwe mpamagaza igihe nyiriho ngihumeka mana umpe cyo kwirira n'icyo kwambara ubona nayo kwishyura ni zero uyiryamire niryamire njya kurana nifuza umuntu nakubwira n'umugore w'amudugudu wacu simuzi urumva nkaswe umuyobozi uri harakurura rwego ubwo bivuze ko bibaye nk'amahirwe mu gahura wakwitwa n'inkuba ukishima gusa ntugire ikibazo umva ntawe ntawe duhuye noneho none ko uri gukora indirimbo zo kumwamamaza mu matora ubwiwe n'iki ko mutazahura uvuze ko kantu uranyibutsa abantu twakoranye indirimbo bose baravuga indirimbo tuzayibonamo amafaranga ndetse muzayibona nk'amafaranga ngahe nka miliyoni 30 nano Faruku z'umuzi Faruku uwo mwari mu gikigabo cy'igisambo akajya avuga ngo mana ngo twebwe ngo dukunda perezida mugabo mwaraza aratureba ati nuko mwanyatse mwiza abahanzi ubu nkamwe muri gukora indirimbo mwamamaza perezida ngo muzamubone ryari mwanyatsimwe njyewe nta mutima mubi ndamugiriye
Ni Faruku wabivuze. Oya nundi mugabo waruraho w'umukire. Muri yo ndirimbo na Faruku arimo muri. Ati mvuga president nzari ku baryo mubiri wose. Ati nkamwe muba mwumva muzamubona ryanje. Nago nje nigeze mpabara kuko yavugishije iki ukuri. Ariko ntanzara yandiye n'ukuri nagiye nariyo mureti. Anzara yari rikunja kandi nge ndashimira Yesu uguhaba n'ukuri. Buri wese yaremye akabona ikimubeshaho aba yahabaye pe uri amugabo n'intwari rero iyo yabonye hari icyo wakoze akagikunda ni wugira communication yo kuguhuza nawe n'ukuri nimba uzahura nure ya mugabo Yesu atabyemeye uzangaye urumva kuko ni umuntu ukunda ibyiza ni umuntu ujya hari ukuri ni umuntu ujya hari igikorwa nyamugari no kuvare ngo umuntu wese ngo azambona buri muturage wese yasaba kumubona buri muturage wese yasaba kumugeraho ntabwo rero twese twamubona ariko hari abafite ibikorwa byiza yabakoreye byiza bazi kurenza uko Valentine amuzi Valentine Karamen watuganirije ariko hari akaririmbo Bruce Melody aherutse gusohora nayo ari kumwe n'umuntu wo hanze indirimbo nshasha ntuyimbaza ya Yesu ni yo yasubiyemo yari isanzwe ntabwo nyizi kandi ngo funga macho Funga mace nayo nzi nitwa ngo abana masaha arageze yazi azose zibishego umva nazo nzi wa mana we none subwe niki ko zitwa masaha arageze ukabwirwa ukamenya ko arimo nibishego masaha arageze abana nimutahe iyo narayumvisha ariko yindi yasubiye ntago ndayumva ngo umuntu usinda akabari ngo usinda gapeti ngo no umuntu usengera akagira Nago nari nayumva pe yo numvisha ni amasaha arageze abana nimutahe abahungu umwe yageze umuriro wake niyo numvisha iyo bavuze kwenyegeza wumva iki ngira ngo nukoranya nyine kera mama ajya gatubwira ndagiye mu kimina muteka ibijumba mujye mwenyegeza buri kanya bidapfuba nuko umukoranya usunika inkwi nyine ucana Zibyo se sikwenyegeza nyine. Mama wawe yari yagusura Kigali. Ejo bundi yaraje. Abo nubwa mbere yarageze Kigali. Yahabonye ate. Yahageze ariko yagiye ambwira atumva ati ngewe nasi nahaba. Nese kubera iki? Atahantu urajye ugenda se ugahura n'imodoka zirenze 300 mu muhanda wajya wambuka gute. Nese niwabonye aho bambukira abanyamaguru. Nono yabona gaze ngo iki ni cyo cyuma mucanaho. Ngo iki ni cyuma mutekaho rero. Ariko uzamugurire ka gaze nawe ajya agakoresha mu cyaro. Yego murengeze. Nta akundi mbabura da gaze se wayimugurira akazajya ajya kuyigura mu gatare. Harase muntu uza handi mu cyazo nti akajya avuye ikarengera akajya mu cyazo kureba gaze. Nayo acanaho. Oya ashobora kuba nese ari ikarengera. Ari karengera hano mu giti kirema ntako haba ntuzi hano mu giti kirema se hano mu giti kirema hino y'ikarengera ntago hagize nta magaze ntayo ariko karengera hari mu mugi bacuruza gaze ku nkwe ku makara dore ko haba hayigereye n'ishyamba n'ubundi amakara ntiyabura ntago yabura imbabura nabwo ayikunda igihe cyo mu mvura naho kuzuba ni ukuva iyo mu mpinga kubagara akajya no gutashya abikunda kubi gutashya urabyibuka niba ari ibishyimbo atetse ntago aba ari bubiteke mu nkono z'ibumba neza yayitereka ku mbabura ni inkwi rero fava dusoza rero ni iki wasaba abantu dukumva bagufashe no video bari kukwishyuza oya njewe nta wigeze nyiruka nkongwa gishyuze gusa narasotse ngiye mu nkuru kandi baragushikuje telefone nyina ba pampe na mama queen banyweye amabyera abiri ugomba kuyaduha ni njewe nishyure ni na pampe mama queen wundi ntimumumbaze ubwo umuserver rero ndamwikuza ndagenda nicara kuri moto ngo mpereze yo telefone ngo uravane ngo uyaduhaye Valentine rero sinjya njya madene ahubwo baransakariye uwo mu bosi kuba ariwe waruhamagaye mama queen yamurihiriraga ibyo kurya n'icyo kunywa ngo yakakisimamira ariko nagize gute narayabahaye kuri ubu wumva baguhamagaye wasubireyo nk'abantu bagutesheje umutwe oya nta n'ubundi turakorana kuko hari ukuntu umuntu wamwe arahanye kontara itararangira ntabwo iyo primus mama queen yanyweye yajya gutuma seza amasezerano nta mpamvu
Nuwe mwanzuro wafashe nyuma yuko umuntu umubwira ngo ramugurira kamwe agahita zana n'incuti ze bagafata utundi. Nyine iyo uri kuririmba urumva ntushobora kumenya ibintu abantu bakoze biceye harijya. Eh ntushobora kubimenya. Ariko nanone nkagaruka kuri boss nimba wagaruye umuntu kambwira ati muhereze icyo kurya. Eh akangwa n'icyo kunywa. Buryo urihangana ugashinyiriza kuko ba wamugaruye. Ariko ngo bamuvugije kuri telefone yawe. Wa numeri wawe yamuhamagariye kuri telefone yanjye twa tujyanye mu nkumbo rwatigaruka. Aramubwira ati ndakugura brochette biri n'igitoki icyo kunugire gute ukishyurire. Mama kwinatireka tugende. Atubuza arangurira ibyo ndya. Ibyo icyo kunywa kinyime. Umva. Ayo mafaranga yanjye yagiye mu ruhererekane. Yaziza gaherere. Yaziza gaherere urumva ko nyiri kumugarura. Yagiye arira muri ma. Kuko nange nabwiye boss nti fagitirira hangaya bakanuje amaso mu muhanda. Ni yihe ngo nje Valentina nyibishyure. Nyishure. Arangije ati hoya. Ati shyure cyo kunywa icyo kurya nakemenda kiragute. Ndakishyura. Ubwo rero bajye bihangana abantu bahura n'abantu benshi bajye bagira umwifato pe. Bagira uko bifata bihangane kuko wamamagiye ngo ninze nkugurire ukangura fanta imwe nkake ebyiri. Ntabwo waza ngo uvuge ngo kwanywa ebyiri. Kandi wamamagaye kugira ngo nshire imyota ubwo ebyiri nizo zampa. Gije urihangana ugashiniza ukavuga ati ariko ahangaha ndahombye. Ahangaha ngiye mu mibare ntari nateguye ariko ukihangana pe. Dusoza ndirimbira karirimbo ka Celine ka yari nge wese Celine Dio abantu bakumenye. Konzi kamwe gusa. Yego nyina ko ngako. Kari ya kamwe gusa ni konzi kanyugunyugu kambamba kanwa amazi kurutindo kakaguruka kakagenda. Ai mama we winyiri gitadari wacu barandora ni mugoroba inka zitashye uze kuza twisasira makoma twiyorosa ingutiya. Ai mama we winyiri gitadari wacu barandora murakoze cyane yari ngewe serenetiyo. Yes. Aho karirimbo niwe wagahimbye cyangwa n'undi muntu nawe urakiye. Mva nje yako karirimbo nyine nako niyumviye penta gakunda. Arako ninde se wagahimbye ko karirimbo? Ndabizi ko bakanyerereje ara ka video. Nzi wagakoze. Hey, abantu bari babibeshya ko ari wowe. Reka reka. Bako kazwi ngo gashobora kuba araka. Wapi ubwo cyangwa nawe bakoresha ka video wenda kanje. Na karirimbye. Niko bampaye. Wabyasubuka ariko nyirako arahari ntago ari nge wagahimbye. Ambon vava turasoje rero. Reka dusoze burije we. Dusoze dutese. Burije. Dusoze dutese. Dusoze dutese naguzi gusoza ikiganiro. Nsezera ku bantu bawe n'abafana bawe. Bari bo bansezere. N'abadiye sport. Ei warugiye utabavuze. Wose ntago bavuga. Basezera ahubwo. Yo ntago njya mbavuka. Nabatera nkunga ugira. Sha ntabo inerwa inkunga n'Imana. Muri despora nta mutera nkunga ugira yo. Ora bafite. None si Imana kwikoresha abantu. Imana rero mu gukoresha abantu. Sha ngiye ngone kubako ku Imana ariyo inyikoreraho nta muntu ndabona yantumyeho. Ubu nta muntu irakoresha ngo ubona gukora ibitangaza. Reka da. Hawe. Aha nje nzikorera mu bantu. Aba bantu rero ngikoreramo ni ngewe ikankoreramo inama. Abantu kakubwira ngo izakuzamuruka ugira ngo ni imikino wajya kubona ukabona ubuye na Bruce Meredith. Nyine we yanyiye. Kakubwira ati nzakuzamuruka ugira ngo ni imikino ukajya kubona ukabona ubuye na Gerard Mbabazi. Ubwo se ubwo nyine siba yakoresheje abantu. Gerard Mbabazi ni we mugisha wamukuyeho. Umva nje mugisha wa Gerard Mbabazi ni muremure ntago nawurondora kuko wavaga mu Rwanda ukagira no mu Bufaransa. Amen. Ubwo rero ntago nawurondora pe. Ni naho twakumenyeye. Uri kuririmba ka karimba ari akavuga ngo akahe. Ka ngo mwaririmbaga muri kubagara imyumba ati mu cyaro. Yego rat. Ajya nakahe. Sha reka dusoze ngende. Bandu ndirimbira ko kantu hita ugenda. Ako kantu ngo wayaririmbiraga ngo ka Bruce Melody ngo muri mu bigori mu myumbati muri kuyiba. Mbwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody. Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ye bita ahehehehe.
ndakwanga uhu ndakwanga ndakwanga nushaka na unyange I hate you. Murakoze cyane. Turabasezeye kandi turabakunda. Nitwa Chachana official kuri Instagram, nitwa Chachana official kuri TikTok, nitwa Chachana Rwanda kuri Facebook, nitwa Chachana official kuri Twitter ndetse kuri WhatsApp ni ya nimero yange muyibona irinkinze munsi y'ikiganiro. Rero turabasezeye mwese ndetse turanabakunda. Murakoze cyane. Vava ngo nawe sezera abantu. Umva nabasezeda. Bye bye. Buri wese cyakora Imana imuha umugisha mwinshi. Amena. Chachana TV.